Chérie, mon amour, vraiment, avec ma belle fille. Oh my God, mais Hano urisanga mu rugo rwanjye buri kimwe cyose nta kibazo sesi dukundana se nta kibazo rwose ariko nawe ntunyinishe ngo twatishe kubera ko nta kibazo cyane rwose ariko ndashaka kuzakujyana nyine umukunzi wanjye be please biraryoshye wabura ako kantu mpaye ni kinini cyane buri ibi byose niwe nabizaniye ngo ibiryo bimare nakwerekeraga uburyo I'm not going to be able to do this.
Ibyakomeye hagurutse
Boss, nanyica. Boss, nanyica. Umva, hano nagari wanje urumva nge umukozi w'umurugo. Genda. Charlie, uri hano genda. Yes. Genda, genda. Genda, genda, genda wewe, genda. None se ndacha. Charlie, Charlie ugende. Ibyo amasambu sabyihorere. Urumva? Ibyo amasambu sabyihorere. Cyo genda.